urumva ibyo nte kosubiza ndaramuka mbuzaga karito kanze umenye ko nawe tusoka hano uteye nabi nyabusa agacyacuro n'inyina wa nyoko di ibaze ko ampaye minota 30 ngombe nkamugejejeho kari agakarito ahubwo simeri kari hehe ariko ubundi agakarito ko n'umwese numva mu buri wese azabaza agakarito n'ubwo agakarito kareme iki iyo wabucumbikiye muzu wafuna ngaca umva muceceke Ese biti kuri kundeba umuntu utanze. Ikirimo cyari cyo cyose nakubwiye ko kitakureba. Ikintu ucaka ni kariya gakarito. Ahubwo kari hehe. Netuze kirimo. Njye wenda gashaka. Rika kandi nuyaragashaka. Okay. Mvangiye cyumbabarira. Narinwa ntarinwa n'iryanje n'injyu ryigurira kandi n'ubuzima bwanje. Rero mbabarira. Yorwa ntago nanze kuryigurira ariko ndi kugubwira ububi bwaryo. Ikindi kandi nje ndi musaza wawe yo mbibone wigira gutya birambabaza. Biranansebya unabimenye. Mu rugo nta kintu wabuze, mama nta kibazo afite kuki ushaka kwitwara gutya. Ese nibyo ngiye uzajya urumbwira wowe? Urambikubwira ariko nzakomeza mbikubwire ko nago umva muko sana iby'abandi bitaraba nabi ibiki se wowe ese ayo masiri uri munshira wa nagiye nyitaye ndakubwiye ngo zana iby'abandi bitaraba nabi ese ni ibiki se ka waretse basi mu kanya nkazi tukabirangiza sibyo umva ni minota 30 nirenga urafungwa kandi nufungwa nge nta kintu ndi buze kubivugaho okay sawa basi birimo gufungwa ni musore gasopo nawe ntunzi sinkunze Nabyo nkubwiye bikore kuba cyangwa bihinduka ibindi. Bro, basirika ngende. Oya banza ubwire, n'isi ibyo ni ibiki? Ibintu bijemo no gufungwa. Ibyo ngibyo biri ko nago bikireba, sibyo? Nyamara birandeba uruga birandeba. No, nago bikureba please. Ibyo ngibyo bijemo. Mais David, c'est ça. Ariko ubundi agakarito ko n'umwese numva mu buri wese azabaza agakarito n'ubwo agakarito kareme iki? Mirisumva kuko najya kubimenya. Ntago najya kubimenya, sibyo? Ahubwo umva kubwira. Mbabarira ukame kubera ko wamenye minota 30 yonyine kandi ndashaka guhita nkajyana mbere y'uko igera. Kuko urabizi n'abakira bari abantu. Reka rero nkubwire. Agakarito muhora muza mubariza mubariza agakarito. Ndakubwiye ngo nshabaye nga agakarito ntagahari. Kandi ntusakurize. Ntusakurize mani. Wenda bazimo sakoriza eh ndakubahura bizi urabizi ndakubaha ndu mukiya wawe nagwa nkuri byo bi umva nyene nkubwire aka karito baragatwaye ahubwo witonde bazi nkuri naka ngakufate unare kubya makarito hanyu bizi kumana njye kumeri kweri ko niwe wankuri ibintu bintu koko nabikoza nyene nyaganye vo kigabo mukobwa nyari kowe mukobwa none se mugiye bakobwa banga Ako se wa mubyeyi we kuza uvuga nabi uwo mukobwa mbaza n'uwo. Ese ni mugira umukobwa umwe? Umwe. Umva rero mubwire wa kigabo. Wa kintu. Ndamutse namubonye. Yahita banashangaza igihe uwo ndi. Urumva? Wana menya muri iki? Rero nge nako bisobanuye. Uko nyina matwi ati. Zamonye reka nge shangaje. Wese urashaka cyangwa? Ntumpaye akanya k'abantu. Waje mu rugo ujya mu cyumba ndakwihorera none akwita kandi kabuze sister mereye nabi ariko uruzuye cyangwa ufite ikibazo. Agakarito njye uri kukambaza kari agakarito ngo ufiteho uburenganzira. Uri kumva ari 1000 ku 1000.
nasoni hanyuma katwaye ndi katwaye ndese waje mu rugo wenyine ibyo nago bindeba wakana utanzamurira hahi utanzamurira hahi nkahita nkumanyura siko gukunda kuzamurira hahi kandi uri umujuru waze yakahita ukabanda ndavuze ngo soka hangaha karaga karito nakanje nago ngomba kwisobanura ngo ubikinire kimenye karakanye utazi kunjinja bitari soka hano gira vuba banzu kwaza nyine soka hose nyine gira vuba cyangwa nyine Hello? Hello, Mimi. Nisawa. None se Mimi. Nifuza ko twahura tukaganira wa muwo mwanya ejo undi ko naje se nkabonura ntabwo nyitayeho uri kugana mushikiwe nkaho utanzi none urankenera sorry byarabaye nyine ariko ndashaka ko tuganira ni gusaba imbabazi nta kibazo reka nze ndebe ko bishoboka ndakubwiye ndaje mpaca nukuru urabukoze sa merci bo umva rero amugabo ndashaka mushiki wawe hakose ushize na kubajije bimeze bite mufitanye ikihe kibazo afite agakarito kacu kandi turagashaka nakadusubize rero agakarito dusaho agakarito kari mwiki umva nkubwire ikiri mu gakarito ntago kikureba icyo dushaka nuko mushiki wawe dusubize agakarito kacu ikindi kandi nanjye ntagara kanjye nyirako nabyenjeramo biraza kuba nabi hasa ko mbona ufite iterabwoba cyane ikihe kibazo iterabwoba ubusarona naza kugutera ubuhe bwoba wicaye mu kabari katarakaho urati manje urangiza ngo baje kugutera ubwoba nta bwoba nagutera rwose wowe okay Mimi wakoze kunyitaba ako ubundi hano ikintu nari nguhamagariye nashaka kubaza ese ibintu by'agakarito hari ikintu waba ubiziho ibintu bya sisita wanjye nimba agakarito ako gakarito kaba karimo iki ko nzi kuri inshuti ye ya sisita wanjye bimeze bite agakarito shami by'agakarito ngiye ntabyo nzi ni n'ubwa mbere mbyumvishe rwose aya Mimi mbabare umbwize ukuri nyine ko aho karito kari mu iki ibyo bintu bya karito ntabyo nzi kandi urumva ko ntakubeshye ibyo ntabyo nzi rwose ntabwo by'agakarito nzi ahubwo mbaye tuntu byihorere mbwira icyo wanshakiraga ibyo ni bya karito ntabyo nzi ako Mimi ubundi ufata gufata ni gufata nka musaza wa Olga ese urumva nagufata gute nyine mubona ncecetse gutya mukagira ngo ntago mba nzi ibintu byose mfangiye sinzi ibyo urimo ubwo ndumva nakwigendera niba nta kindi ushaka kumva Mimi uratuma ndakara please please mbwize ukuri kari agakarito kari mu iki nkeneye kubimenya reka urani mushiki wanjye mbwize ukuri please ndakwinginze nyine reka mva noneho nkubwize ukuri ukuntu byagenze mushiki wawe yaje mu rugo ndi kwitegura ngiye muri aniveriseri y'umushuti wanjye witwa Pamela anzanira agakarito yihuta ngo nkamubikire noneho ndagafata nkamushyira mu cyumba nanjye kuko nari kwitunga nyine ngiye kujya muri aniveriseri mpita ngenda mu gitondo bukeye ngiye kuri tuwarete ndebye ahantu nagashyize ndakabura nkubitwa n'inkondo avuga nti sibukagiye he niko gufata murumuna wanjye turashaka inzu turayijagajaga ibintu byose tubikuramo turakabura urugero niko kukanyishyuza akambaza ariko nanjye sinari nabonye umwanya wo kuvuga ngo harimo iki njye kureba ikintu kirimo ehe wakoze cyane Mese Peter nakubaza oya nta kibazo wambaza
Nese kubera iki uri kumbaza ibyo bintu by'agakarito? Ya Mimi, urumva nyine ndahangayitse. Rega organe mushiki wanje, sibyo? Birabibazo ngomba kubimenya. Kuko ibintu byose bibuma byose biri kugenda bingarukira. Kandi ntahorana nawe. Urumva rero ni ikibazo ngomba kugira izo mungenge. Kugira ngo umenye uko nzabyitwaramo. Kuko ibibazo byose bigenda bingarukaho. Urumva rero Era na kibazo. Niko muko nta hantu muzi? Simbizi ngenda bona amasuraye. Umukobwa witwaruga ntago muzi. Oruga. Orga w'igikara ubyibushye ukunda kunywa amatabi. Umva baby, ibyo ntabyo nkubajije. Nakubajije ngo urugura muzi cyangwa ntago muzi. Njye ariko nkubwiye wonze. Ni wari koranye navugaga. Atuye. Mushakiye iki? Nta na kimwe kikureba muri ibyo. Nakubajije ngo atuye. Okay. Ukomeza uyu muhanda uzamuke. Hanyuma uhita ukata ku gipangu cya munani. Wakoze kundangira. Ariko urwa njye mbwiza ukuri iriya karito iri mu iki? Ariko ubundi ufite ikihe kibazo kuko ushaka guteza ibibazo famiye? He? Si wowe mbaza? Ariko se bro wa ndetse unashaka iki? Ibya karaga karito ko bitakureba narabikubwiye inshuro nyinshi. Karaga karito ntibikureba wakavuye. Urwanya murabirandeba ko ndi musaza wawe ngiye ngo mbakumenya ufite iki kibazo kwa karito kwa rimwe ndakubwiye ngo nago bikureba ibya karaga karito ujye ubyihorera nyamara ushatse wambwiye ushatse wambwiza ukuri ko ngiye nashaka kumenya ibintu byose bisigaye bingaruka ngiye mbana nawe ngiye bikugaruka se yo bro vipis Fresh kwa bizu nani? Kusimani. Nuzi kumukuchi. Ega na abdi unvizi. Hako ushwa kuhusika unachuhuzi tabi. Gawi. Suka churuzi rumoji. Rumoji saa rukumbo nani? Rukumbo nani changu wa rukumbo nindi kuchuruzi. Nuhasa vio nafuze nago mnyi unvizi. Nesu vio nafuze. Shatsa wakwisubira ubungu unafata umwanya ntagukingira muri kano kazo hagukosora ibintu byo kwigira ntago ari byiza wabonye mwihorereka nawe urashyukirwa ngabikore none ngankingirana mbikore ngankingirana se ako se bro ngiye wagyundeka ariko umuntu aba yamubwiye nawe akagira ngo ngende gukina nawe umva sister nashaka kubaza se bari abakobwa ko bahuri iwanyu ubundi ubabonute kubera iki nyine nshaka kumenya kuko organisista wanjye hari ibintu nyine byavutse ikibazo cyavutse muri famiye ibintu by'agakarito nyine ndashaka kumenya se ako gakarito kari mwiki kuki bamukurikirana ibintu by'agakarito rero cyangwa ijuru ubu nanjye byanshanze pe aba karito sister yarakazanye ari ninjuru nibereye mu cyumba naye nakabonye kayi gatoya nyine kari karinganiye nyine kari karinganiye tu gafunze hose akazanita gashyira imbere y'igitanda turaryama naho yarananiwe nabonaga meze nk'uwasinze ko bwayikisha araryama mu gitondo ntarava no mu bitutsi nisinziriye numva yateraga ibintu byose hejuru ariko nganga gakarito ke kari ntagahari muri iryo joro Sadiru. Noi natangiye kumva ni ibintu byabaye birebire. Byabaye birebire ngo haje muri ibintu byo gufungwa kandi kuba nanjye shaka kunza ko bari gukambaza abantu bose. Sibizi nani rwose. Umva sister. Bra organe mushiki wanjye nkurikira bwa kabiri. Anwa mayoga, anwa ibitabi, Sikaye numva abantu bavuga ngo gasiganwa na za mungo bimwe bacisha mu mazuru.
ese Ngise buriya? Nya? Isubisha cyo nimene ubwo wangiye. Kanigendere nyine ubwo ngo turamenye uko bimeze. Umba sister. Uri mwiza. Akaga karito. Netuze kirimo. Nje wenda gashaka. Rika kandi nuyara gashaka. Okay. Nituza hoto zaga sanga. Oh yeah.